ndacyumvise pe. Rero Imana tubana nayo, abantu bihangiye, aribyo Paulo yabwiraga bene wabo muri cyo gice cya 10 cy'Abaroma, ngo bafite ishyaka ry'Imana ritava mu bwenge, ko batazi gukiranuka ku Imana. Imana ikiranutse itanze Yesu kugira ngo twebwe tubarweho gukiranuka, icyitwaga ibyaha bikurweho muri Kristo Yesu. Noneho wowe uri urihangira yawe nzira. Noneho icyo yabwiraga ni iki? Bari mu mategeko babwirwa ati nimukore gutya nimukore gutya. Noneho akababwira ati nyamara ntabwo muzi gukiranuka kw'Imana uko ariko. Noneho murishakira gukiranuka kwa Mose uko Imana kwaraje mwakwanze, ahubwo murishakira ukwanyu. Iryo shaka ryanyu ni iryanyu nyine, niriva muri mwebwe, nirifite ubwenge. Ibaze kuba wari ukorera Imana ufite ishyaka, umuntu akaza akakubwira ngo nta bwenge ufite, ubanza wanamutuka kandi wakoresheje imbaraga zawe. Ariko ntabwo Imana hari icyo yigeze idusaba. Oya, mwese abarushye n'abaremerewe muze musange. Tangazo ryiza, ikiruhuko kidasabye ikindi kintu icyo ari cyo cyose. Iyicarire mu ntebe utuze, icara mu ntebe wiruhukire, wirire ibyawe, utegereze kuzicazwa mu bwami. Unaterekana ngo byashoboka keretse nanjye hari ikintu urutseho. Urumva umuntu. Ariko Imana yatugiriye neza. Impamvu kitadushyiraho mu kondisiyo mbere yari ituzi, nicyo cyatumye na mbere hose ibwira Mose, yaramubwira uti genda ubaze Abisirayeli ko bazashobora. Nta kindi yamubarije, nuko yarabibaga imitima yacu ikabona uko duteye, ikabona tutazabishobora. Genda ubwire Mose bazabishobora. Mose amanutse, bahita bamubwira ati genda ubwire ngo tuzabikora byose. Byo barabikoze. Abatakoze biriya ikindi twagombaga gusabwa twari kugikora. Genda babwire noneho ko imibabaro irangiye, intimba bari bafite zirangiye, umuruho bari bafite urangiye. Ubwire baze bicare bakubwe neza. Haleluya. Kristo avuga ngo birarangiye. Twari tudendeje, twari tuguwe neza, twari twicaye mu bwami. Icyatuzaga, icyadutandukanyaga n'Imana cyari kirangiye. Kandi twicaye rero tugeze aho tugubwa neza, kandi dutuje turya ibyacu neza. Imana ishimwe. Haleluya. Tugiye gutanga akanya gatoya umuntu waba afite ikibazo. Ku muntu niba hari icyo ushobora kubaza cyangwa hari icyo wakunganya mu biganiro twakoze aha ngaha, kugira ngo uyu mwanya wacu usigaye tuwukoreshe, kuko biba byiza kugenda twese twumvise kimwe, icyo tutumvise tukakibaza kugira ngo tubashe kugisobanukirwa. Dore ko iyo twigisha hari ijambo bashobora kuzana ukaryumva ariko ntubisobanukirwe neza. Ariko biba byiza iyo urisobanuye, iyo usobanuje urushaho gusobanukirwa, ndetse n'undi utasobanukiwe akabasha kumviraho, tukumva kimwe, kugira ngo iterero ry'Imana rigende yumvise kumwe rihuje. Imana ishimwe. Karibu rero kuri uwo muntu waba uri hagati aho ngaho ufite ikibazo. Hari urimo? Niba nawe ufite ikibazo, yego muzehe nawe ikibazo rwose. Gustave yavuze hariya ngo muri 2018 abo bose barakijije. Iyo nagize ikibazo rero, abari imbere yacu se bo bameze gute? Bajya bambere hariya ariko bivuga ari umuntu ushobora kubyumva gutya akakubaza, bo bamusubiza gutya. Yego.
yavuze ko imyaka 2000 ishize tubabariwe bari biteye inyuma sasa hari yabo aravuga mbere y'umusaraba ndabyumva ni ikibazo gifite ishingiro kabisa mbere y'umusaraba none bimeze bite rero buriya ni ukuri Imana yacu ni nziza cyane ni umucamanza utabera ntabwo Imana izigera ikubaza ikintu itaguhaye urumva Yesu niwe wabwiye abayuda banze kumwizera arababwira ati mba rero mwebwe ikibazo mufite ni uko naje kandi nkavugana nawe iyo ntavugana nawe nta kibazo mwari mufite ariko noneho murumvise kandi ntabwo nzaciraho iteka ariko ijambo wumvise kuri urya munsi niryo rizagushinja twigirire amahoro rero tureba dutuze ntitwibaze ibintu byinshi kuko Imana byose yarabikemuye yarabitunganya yego nigeze kuganira n'umusore wanjye ndi kumubwira dusome Bibiliya ngo dusome Bibiliya yarambwira ngo papa tukaze mbwira byinshi kuko nange Imana itazambaza byinshi nakunganiraho kuri ubundi hano mu Yohana 9 tubwira yuko mu by'ukuri Yesu aba yarakwiriye gupfa kenshi nk'uko ibitambo babitamaga buri munsi icyaha gikozwe ariko avuga ko yatambwe uhereye kuremwa kw'isi yerekanwa ku mperuka y'ibihe bivuze ko imbabazi rusange Imana yatanze yazihaye abantu bose ariko ntabwo imbabazi zahawe abantu batizera abantu b'ijambo ry'Imana barikurikiza ntabwo bahawe izo mbabazi ariko si uko batababariwe ni uko hazaho urundi rubanza ntabwo Yesu yatwereye ntabwo twabonye igitambo gusa ngo bigarukire aho ngaho twabonye ko Yesu yazutse agahabwa mu ijuru no mu isi kandi agacira amahanga imanza imbere y'amategeko twe twabaye abanyabyaha ariko noneho imbere ya Kristo ntabwo abantu bose bazaba abanyabyaha abanyabyaha ni abatizera ariko imbere y'amategeko twese twabaye abanyabyaha ariko no imbere ya Kristo mu rubanza azaca we abumvise ijambo ry'Imana bakarikurikiza ntabwo bazaba abanyabyaha kuko abanyabyaha byatewe n'uko dukomoka ku giti Adamu ni igiti yatandukanye n'Imana yinjira mu bwami arigenga nawe twavukiye mu bwami bwa Adamu ko turi amashami ye tuvukira muri ubwo butware ubwo rero twari abanyabyaha bitewe n'icyo turi cyo niyo mpamvu rero Kristo twese twababariwe twese ariko nyuma hakazaho urubanza ruzareba noneho umuntu ku giti cye gitora muri Ezekiyeli noneho ntabwo azazira icyaha cy'ababyeyi be cyangwa cy'abakomokaho noneho azazira icyaha cye ariko ubundi ho mu mategeko baravuga ngo muhora abana gukiranirwa kwa base heza no kubuzukuruza babo urumva ibihe urumva ko noneho ntabwo tuba abanyabyaha kubera ko twakoze ibyaha tuba abanyabyaha kubera ko dukomoka kuri nde kuri Adamu kitumvikana noneho twese twabariwe twese rero kugira ngo mu by'ukuri imbere y'amategeko tube intungane ariko noneho Yesu azaca urubanza noneho azaba umucamanza we ntabwo ari nk'amategeko nk'inyuguti we azaba umucamanza utekereza ureba noneho abumvise ijambo ry'Imana bakarikurikiza uhereye mu ntangiriro ntabwo bazajya gute bazajya Urakoze cyane na mbere y'amategeko muzehe ibyo wavuze ngo imbere y'ibyo bihumbi bibiri mbere y'amategeko nta cyaha cyari gihari icyaha cyagaragaye bitwita ibyaha nta mategeko amategeko ataraza nta cyaha cyari gihari ahubwo itegeko rizi icyaha kigira inyito bacyita izina ariko kidahari nta tegeko uyu muntu uzazabazwa iki kandi nta cyaha cyari gihari itegeko ritaratangwa nta cyaha cyari gihari
cyahoze mu isi nawe kibarwa cyabarwagaho cyari kintu ariko ntabwo kitazasabwa kwizera Imana. n'abariya ba mbere y'ibyo bihumbi bibiri yavuze n'abariya ba mbere y'ibyo bihumbi bibiri yavuze bazacirwa urubanza bakurikije amategeko kubera ya mategeko yari amaze kugira inyito. abakoze ibyaha batazi amategeko hamwe data mikuru hari bariya ba mbere ya Kristo ataraza bizeraga Kristo uzaza. ongera ugasubiremo neza. Kristo ataravuka bariya abantu ba mbere bizeraga Kristo uzaza. none twebwe twizera waje. amina. ikirere n'igiteraniro rimaze babwiye no mushyitsi urumva ntacyo abumva. ubu twe twizera uwaje ariko abandi bizeraga uzaza. cyasobanutse ntibavuga ko bapfuye bakize. reka nongereho akandi kantu wenda mwarimu mutarumva. uzi ko na nyuma y'urupfu rwa Yesu abapfuye mbere ye kera bari babohewe iyo ngiyo nabo babwirijwe ubutumwa. barabubwirijwe ikintu murakizi. reka dusome urwandiko rwa mbere rwa Petero. urwandiko rwa mbere rwa Petero igice cya 3 turasoma umurongo wa 18 n'uwa 19. haragira hati uko na Kristo yababarijwe ibyaha by'abantu rimwe, umukiranutsi ababarizwa abakiranirwa kugira ngo atuyobore ku Mana, amaze kwicwa mu buryo bw'umubiri ariko ahinduwe muzima mu buryo bw'umwuka. niwo yabwirishije imyuka yo mu nzu y'imbohe, ya yindi itumviraga Imana kera, ubwo kwihangana kwayo kwategerezaga mu minsi ya Nowa inkuge ikibazwa. muri yo bake bararokotse, ndetse n'8 bakijijwe n'amazi. Christopher yapfuye mu buryo bw'umubiri ariko mu buryo bw'umwuka yariho. aho gatoya kandi hapfuye Yesu mu buryo hapfuye Yesu ariko muri Kirisitu Kirisitu ntiyigeze apfa. Kirisitu rero niwe wagiye kubwiriza ya myuka. niyo mpamvu abo umwami w'abazima n'abapfu. no muri yudahaye somo rivuga ngo Enoki wa karindwi ku Mana. Enoki wa karindwi ku Mana kuri Adamu. Enoki wa karindwi kuri Adamu. ari wa karindwi uhereye kuri Adamu. hano ibyo kuza kwa Kristo avuga ko azazana n'abera inzovu aje guhora kutubaha Imana. Katolika somo riri muri Yuda na kane. Yuda ni igice kimwe. Enoki wa karindwi wa 14. Enoki wa karindwi uhereye kuri Adamu yahanuye ibyabo ati dore Uwiteka yazanye n'inzovu nyinshi z'abera be kugira ngo agirire bose ibihura n'amateka bakiriweho no kwemeza abatubaha Imana bose ukuri kw'imirimo yose yo kutubaha Imana bakoze batubaha Imana n'amagambo yose akomeye abanyabyaha batubaha Imana bayitutse. Urumva ko Enoki hano ibyo kuza ngo Uwiteka yazanye n'abera inzovu aje guhora. urumva ko bari bazi ko Kristo azagira gute, tuzi ko Kristo azazana n'abera inzovu. urumva aho byerekana mu by'ukuri ko nk'uko yabivuze abatera bari bazi ko Kristo azagira gute, azapfira ibyaha byacu kandi ko azaba umwami akazaca imanza nk'uko tubibona mu byanditswe. birasobanutse cyane nk'uko yabivuze ngo abatera bizera ko Yesu azaza na Abeli nawe atamba cya gitambo cyarushanyaga igitambo cya Kristo.
muri make rero ngira ngo barako abatera bizera ko Yesu azaza barafite ibyiringiro ntawe uzarengana kabisa nubwo hari amategeko bari bazi ko azaza ntawe uzarengana n'umunyamahanga kwe umunyamahanga nk'umuntu wari mu Rwanda icyo gihe hano ariko uzi ibintu bivugwa Paul avuga mu Baroma gice cya kabiri naho kugira ngo byumvike ibintu Paul avuga mu gice cya kabiri mu Rwanda yandikiye Biroma aba bantu nta n'umwe uzabona icyo yireguza imbere y'Imana kubera ko bose ayo mategeko y'Imana yari yanditse mu mitima yabo ntawakoraga ikintu nicyo gituma utagira icyo kwireguza wa muntu nicyo gituma utagira icyo kwireguza wa muntu we ucira abandi urubanza ubwo ucira undi urubanza uba witsindishirije kuko wowe umucira urubanza ukora bimwe n'ibyo akora ariko tuzi yuko iteka Imana izacira ku bakora bene ibyo ari iry'ukuri wowe muntu ucira urubanza abakora bene ibyo nawe ubikora mbese wibwira yuko uzakira iteka ry'Imana kandi usuzugura ubutunzi bwo kugira neza kwayo n'ubwo imbabazi zayo n'ubwo kwihangana kwayo nuzi yuko kugira neza kw'Imana ariko ukurehereza kwihana ariko kuko ufite umutima unangiwe utihana wirindirije umujinya uzaba ku munsi w'uburakari ubwo amateka y'ukuri y'Imana azahishura kuko Imana izitura umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze abashaka ubwiza n'icyubahiro no kudapfa babishakisha gukora ibyiza badacogora izabitura ubugingo buhoraho ariko abafite imitima ikunda kwirema ibice ntibumvire iby'ukuri ahubwo bakumvira gukiranirwa izabitura umujinya n'uburakari dukomeze umurongo wa 12 n'amakuba n'ibyago nibyo izateza umuntu wese ukora ibyaha uhereye ku muyuda ukageza ku mugiriki ariko ubwiza n'icyubahiro n'amahoro nibyo izitura umuntu wese ukora ibyiza uhereye ku muyuda ukageza ku mugiriki kuko Imana itarabanura abantu ku butoni abakoze ibyaha bose bataza amategeko bazarimbuka badahowe amategeko kandi abakoze ibyaha bose baza amategeko bazacirwaho iteka ry'amategeko kuko abumva gusa amategeko atari bo bakiranuka ku Mana ahubwo abayumvira nibo bazatsindishirizwa nayo abapagani n'abadafite amategeko y'Imana iyo bakoze iby'amategeko ubwabo abapagani badafite amategeko y'Imana iyo bakoze iby'amategeko ku bwabo baba bihindukiye amategeko n'ubwo batayafite bakagaragaza ko umurimo utegetswe n'amategeko wanditswe mu mitima yabo ugahanwa n'imitima ihana ibabwiriza igafatanya n'ibitekerezo byabo kubarega cyangwa se kubaregura kandi ni nabyo Imana izatangaho umugabo ku munsi izakiraho abantu ho iteka muri Yesu Kristo ku byahishwe byabo nk'uko ubutumwa bwiza nahawe buri. Reka dusubiremo duhereye ku murongo wa 12 mwumve neza urwandiko Paul yandikiye Biroma igice cya 2 turahera ku murongo wa 12 tugeze ku wa 16 aragira hati abakoze ibyaha bose batazi amategeko bazarimbuka badahowe amategeko kandi abakoze ibyaha bose bazi amategeko bazacirwaho iteka ry'amategeko kuko abumva gusa amategeko atari bo bakiranuka ku Mana ahubwo abayumvira nibo bazatsindishirizwa nayo abapagani badafite amategeko y'Imana iyo bakoze iby'amategeko ku bwabo baba bihindukiye amategeko nubwo batayafite bakagaragaza ko umurimo utegetswe n'amategeko wanditswe mu mitima yabo ugahamya imitima ihana
ibabwiriza igafatanya n'ibitekerezo byabo kubarega cyangwa se kubaregura. Kandi ni nabyo Imana izatangaho umugabo ku munsi izacira abantu ho iteka muri Yesu Kristo ku byahishwe byayo nk'uko ubutumwa bwiza nahawe buri. Murumva amagambo adasobanutse. Yazagera wongera kwibaza ngo bizagenda bite kuri bariya bapfuye mbere ya Yesu. Ibyo igisubizo kirahari. Abantu bagwa neza bivuye mu mitima yabo, babaho mu by'ukuri bakora nk'iby'amategeko kandi ntayo bahawe, ariko mu mitima bahisemo kuba bagwa neza. Ubutana kandi umugwa neza n'ibintu byagiyeho kenshi, gusa nk'umuntu avuga ati yewe akanga ikibi gusa mu mutima we, ariko ntabwo bivuze ko ari byo bizabakiza, ahubwo bose bazagizwe n'igitambo cya Kristo. Ariko noneho abahawe isezerano ni Abayuda, nk'uko bivuze bahabwa ariya mategeko. Abandi bahawe isezerano twe turi ubu ngubu, kandi iri sezerano twahawe rishyashya twebwe ni isezerano rigamije gushaka umugeni wa Kristo, rigamije gushaka abatware bazafatanya na Kristo mu bwami kandi ubukira bisimanza. Ntabwo abakristo ari abantu nk'abandi, ni abana b'imfura. Abo ngabo rero ni umugeni wa Kristo uzafatanya na Kristo gukira bisi imanza. Rero ndabona iminota yacu igiye. Nta wundi muntu ufite ikibazo mbere y'uko tugira ijambo tuvuga dusoza? Nta wundi muntu ufite ikibazo, hari ikintu kimujije mu byavugiwe aha ngaha? hari ikintu muvuze kano kanya ngo n'abari barapfuye ngo babwirijwe ubutumwa. Yego. Mugisomye muri Petero wa mbere. Yego. Ngo babwirijwe ubutumwa barapfuye. Ya nyuka. None se byanditswe mu mubwiriza 9:10 aravuga ngo umurimo wawe wese werekejeho amaboko yawe ukorana umwete kuzimu aho uzajya nta migambi na n'ibitekerezo. Yego. Noneho mu Baheburayo igice cya 9:27. Yego. Kandi nk'uko abantu bagenewe gupfa rimwe hanyuma yaho hakaza urubanza. Yego. Ko bisa nk'ibi oya, ubundi ubishyize mu mibare cyangwa se ukurikije inyuguti ntabwo byumvikana. Ukurikije uko byanditswe ugashyira no mu bwenge, umuntu upfuye nyine bisa naho ibyo birangiye, imirimo yirangiriye aho ngaho. Ariko noneho turi ku gikorwa cya Yesu Kristo. Yesu Kristo ubasha kuzura n'abapfuye. Bo none abari abantu bapfuye mbere ya Yesu Kristo, abari bitwa abera. Bibiliya ntivuga yuko ubwo Yesu Kristo yapfaga ibituro by'abera byakijijwe, ndetse ngo n'abantu bakababona batambagira muri Yerusalemu. Ibyo bintu mu bwenge nabyumvaho, bababonye batambagira muri Yerusalemu. Itonde nk'uko abandi bazuka nyine barababonye bagendagenda. Sinzi niba barababonye. Icyo ndi kubaza ni ukuba umuntu yapfa akaba agifite amahirwe yo kongera kwihana kandi yapfuye. Ndi kuvuga umurimo wa Yesu Kristo, ntabwo turi kuvuga mu bintu bya rusange. Umuntu wumvise akanga kwizera, umuntu wumvise ubutumwa bwiza akanga kwizera, nicyo Abaheburayo 9 havuga. Niba warumvise ubutumwa bwiza ukanga kwizera ukiriho, ntutegereze yuko uzizera ari uko wapfuye cyangwa hari imisaba azagukorera kugira ngo ukizwe cyangwa ubabarire. Ibyo byo ntibibaho. Ibyo ni ibisanzwe, kuko hari ibintu bisanzwe hari n'ibintu bidasanzwe. Ikintu Yesu yakoze cyangwa urupfu rwa Kristo cyangwa umurimo Yesu Kristo yakoze, umurimo w'umusaraba, ntabwo ari ikintu gisanzwe, ni ikintu kidasanzwe. Ni nayo mpamvu ngo yapfuye mu buryo bw'umubiri ariko mu mwuka yari muzima, kugira ngo abashe kujya kubwiriza n'iyo myuka nayo yari mu bugome, yanze kumvira cya gihe cya Nowa ababwira ati nyaboneka mureke ibyo muri nyaboneka muze mu nkuge. Abantu bati waca. Abo bose bagomye iyo myuka yose
yarabwirijwe kugira ngo hatazagira umuntu n'umwe ubona icyo kwireguza. Bavuga ngo iyo twebwe tubaho mu gihe cyabo bana kandi kuri iyo myuka ntawe icyaha n'umwe cy'abantu. ariko twabona iki kintu kindi ushaka gusenga tukagira ko niyo tuba twateranye gutya yego kugira ngo twungurane. Urabona ko hari n'amagambo avuga mu Baheburayo nani avuga ngo muri iyo yinangiye no mu Rwanda rwawe naho hari ubutumwa bwiza iki cyane ariko nta muntu n'umuyizi abona Imana umwana wawe wamenyekanye. Berekana ko mu gihe Abisirayeli bavaga mu Misiri igitare cyabakurikiraga cyari Kristo. No mu gihe Nowa yigishwaga ni Kristo wamwigishije. Nabari abaye ni Kristo wagendanaga nawe. N'Adamu aremwa biritwe ko Kristo ari we waremye. Niwe waremye. Aha rero mu by'ukuri bigaragaza ko kuva na mbere yose Kristo yakonaga n'abantu ntabwo ari ubundi yaje gusa. Binumvikana ko mu by'ukuri na mbere yose ari abantu bose n'abari bose babaye abagwa neza babikoze kubera ko Imana yawe kizaho uwo mwuka kubera ko guhitamo kwayo. Bifate muri sanze mu buryo wahozeho na mbere. Hanyuma ngo muri Yohana igice cya mbere ya murongo wa 11 aravuga ngo yaje mube ariko abe ntibamwemera. Yohana igice cya mbere ya murongo wa 11. Ibintu byose ni mu jambo yahoranye n'Imana, jambo y'Imana byose niyo yaremye nta kimwe kitarimo nawe niyo harimo ubugingo rwaje mubi ariko niyo ntibamwemera. Yewe rero nyobowe n'umwuka wera ndumva icyo gihe n'ubundi aho Kristo apfa Kristo umuzima wari uri aho ugiye kubwiriza iriya myuka n'ubundi igihe numva hari imyuka yinangiye ikanga kumwumva yamwumvise. Urumva nk'uko wabivuze mbere uriya Kristo bizeraga n'uwagombaga kuza. Urumva naho twebwe aho twizera uwaje uriya rero kugira ngo akureho urwitwazo rw'abantu yaragera ababwira tumva rero umwe Mose yababwiye ni jyewe muranyemera cyangwa baremera abahakanye bagumya ibi byose ni inzira Imana yaciye kugira ngo umuntu atazigera agira icyo yireguza. N'utarabyumvise mu magambo y'umuntu gutya hari icyo Imana yakize mu mutima we, uwo nawe azacirwa urubanza n'Imana hakurikijwe ijwi ryo mu mutima we. Imana iti navuganye nawe ariko urinangira wanga kwizera. Wajya kuvuga ngo ubona kubonye he mwana ndi kuzimu sinagusanzeyo wowe yewe ntabwo naje kabisa. Gera hino cyane umurongo uri hano mu bice bitanu by'ubutumwa bwiza bwa Yohana umurongo wa 25 bavuga ngo ni ukuri ndababwira yuko igihe kije ndetse gisohoye ubwo abapfa bumva kandi bazumva ijwi ry'umwana w'Imana n'abaryumvise bazaba. Umurongo wa kangahe? 25. Yohana igice cya 5 umurongo wa 25 haragira hati ni ukuri ndababwira yuko igihe kije ndetse kirasohoye ubwo abapfa bumva kandi bazumva ijwi ry'umwana w'Imana n'abaryumvise bazaba bazima kuko nk'uko data afite ubugingo muri we niko yabuhaye umwana ngo abugire nawe. Numva ko aya magambo yose aza ahuza ahubwo n'icyo turi kuvuga ngo igihe kiraje. Ni ukuri ndababwira yuko igihe kije ndetse kirasohoye ubwo abapfa bumva kandi bazumva ijwi ry'umwana w'Imana n'abaryumvise bazaba bazima. Abapfa 28 kuri 28 haragira hati ntimutangazwe n'ibyo kuko igihe kizaza ubwo abari mu bituro bose bazumva ijwi rye bakavamo, abakoze ibyaha
bakazukira abakoze ibyiza bakazukira ubugingo, naho abakoze ibibi bakazukira gucirwaho iteka. Urumva izi nkuru Yesu yabwiraga abantu aha ngaha ntabwo zitandukanye na za zindi yavugaga nanone hano ni muri Yohana, muri Matayo 24. Muri Matayo 24 niho yavugaga iby'urusengero, bamubaza iby'iminsi y'imperuka no kugaruka kwe. Matayo 24. Urumva Yesu ibyo bamubajije babivanze ibintu bibiri. Hari ukugaruka gutwara itorero, hari no kugaruka guca urubanza cyangwa se kuza kwima ya ngoma y'imyaka 1000 hano ku isi, aricyo cyitwa umunsi w'imperuka cyangwa se ibihe bya nyuma. Sizi namo byumva hanga twasoma Matayo 24. Aga tuzirikane igice cya 5 cya Yohana. None dusome Matayo 24. Mwumve ibibazo ababigishwa ba Yesu bamubajije, mwumve nawe ukuntu yabasubije. Yesu asohoka mu rusengero, akigenda abigishwa be baramusanga, bashaka kumwereka iby'inyubako y'urusengero. Arababwira ati, ntimureba ibi byose? Ndababwira ukuri yuko aha hatazasigara ibuye rigeretse ku rindi ritajugunywe hasi. Yicaye ku musozi wa Elayono, abigishwa baza aho ari, biherereye baramubaza bati, tubwire ibyo bizaba ryari? Numva ikibazo cya mbere, ibyo bizaba ryari? N'ikimenyetso cyo kuza kwawe n'icy'imperuka y'isi ni ikihe? Murumva ibibazo ari bingahe hano? Nimwumva ko ibibazo ari bitatu. Ikibazo cya mbere kiravuga ngo ibingibi utubwiye yuko nta buye rizasigara rigeretse ku rindi, ibi bintu bizaba ryari? Icyo si cyo kibazo cya mbere. Noneho kugaruka kwe sasa kiba ikibazo cya kabiri. Icya gatatu ni icy'impera cyangwa imperuka y'isi. Rero Yesu agiye kubasubiza ntabwo yababwiye igihe n'ikindi. Yesu yabasubirije hamwe muri rusange. Muzumva ibi. Intambara iri amoko azasubiranamo. Ibigiriye ageze ku murongo wa 14 yababwiye atumva rero ubutumwa bwiza bw'ubwami buzabwirizwa amahanga yose kugira ngo kibe ikimenyetso. Noneho nibwo imperuka izahera ko ize. Numva anasoreje noneho asoreje ku mperuka, ariko ntabwo yigeze ababwira ati nyuma y'imyaka 70 hari umujenerali witwa Titusi uzaza agatera Yerusalemu agasenyura urusengero. Ntabwo Yesu yigeze ababwira icyo gihe. Ntabwo yababwiye ati hari igihe nzagaruka ngahagarara mu bicu, ijwi rya marayika mukuru n'impanda ikavuga, noneho abapfuye bakazuka, noneho abera bakiriho bagahindurirwa ku nsanganira mu kirere. Ntabwo Yesu yigeze ababwira ibyo ngibyo, ahubwo tubyumva mu zindi nyandiko cyangwa se mu bundi butumwa bwavuzwe n'abandi. Ariko Yesu wabahaye ibimenyetso byo kuva icyo gihe kugeza ku mperuka y'isi. Kubera ko rero ibyanditswe bisobanuzwa ibindi byanditswe, twebwe uyu munsi tubasha gusobanura cyangwa tubasha gutanga igisubizo cy'ibi bibazo byose ko ari bitatu. Kuko icya mbere cyo cyarasohoye nyuma y'imyaka 70. Nyuma y'imyaka 70 uwitwa Tito yaraje, yari generale w'Abaroma, araza asenya Yerusalemu, rwa rusengero chini. N'ubu ngubu baracyarwana no kurwubaka, ariko wapi? Kugeza ubu ntirurubakwa. Imyaka 1000 irashize urwo rusengero ruri hasi. Wari akantu k'igikuta kasigaye gusa, niko abantu bajya kuririraho. Akantu k'igikuta gapande kasigaye, niko abantu bajya kuririraho. Ariko ubuhanuzi buvuga ko ruzongera kubakwa, ariko ruzubakwa mu bihe bikomeye.
aho ngaho hari urusengero hagiye umusigiti ngira ngo izo nkuru muri kuzumva umusigiti nawe wakubiswe hasi ubu ngubu abisirayeli barashaka noneho gukora umurimo wo kuba ariko bazubaka bari mu ntambara yatari ibi ngibi rero biragaragara neza yuko abantu batazabona icyo kwireguza ari abapfuye ari abapfa bose bazumva ijwi ry'umwami. Dusubire kuri Yohana hahandi Yohana 5 Yohana 5 umurongo wa 20 Yohana 5:25 agira ngo ni ukuri ndababwira yuko igihe kije ndetse kirasohoye ubwo abapfa bumva kandi bazumva ijwi ry'umwana w'Imana n'abaryumvise bazaba bazima. Abapfa n'abazapfa igihe kirageze cy'uko bumva ijwi ry'umwana w'Imana. aho ngaho kumva abapfa abafite ubugingo bupfa nyine badamu abapfa mvanga abapfa ari uwo mwanya n'abandi bazavuka kuboza kujya buvugwe abazumvira muri Imana kaza ari bazabazima ntekereza ko mu by'ukuri abo ngabo bumvise bakizera nibo baba bazima ariko ntabwo bamara gupfa bamara gupfa babyishwe bapfuye babe bazima. Icyo avuga aha ngaha we ari kuvuga akiri muzima Yesu atarapfa urumva ariko Yesu amaze gupfa ngo yapfuye mu mubiri ariko Kristo wa mwuka we ari wo Kristo nyine ngo ujya kubwiriza abapfuye turajyana uko abakera nabo babwiwe ubutumwa bwiza ko abakera nabo babwiwe ubutumwa bwiza abakera baryara turiya mu bakorinto yabo kandi bakora ibice 10 bavuga ngo batwere icyitegererezo kubera ko nibo batarumviye natwe duha urugero batanga abayisirayeli ko babwiwe ubutumwa bwiza n'abandi ntekereza ko mu by'ukuri rero kuba umuntu yamaze gupfa agapfa mu by'ukuri ari umuntu utizera wanga Imana niba yarumvise akazigishwa yarapfuye ntabwo hari ikibazo oya dusubire hahandi muri Petero kuko uwanze kumvira ubutumwa bwiza akiriwe Bibiliya iravuga ngo amaze gucirwaho iteka kandi barabwiye murumva iki kintu turi kuvuga ni ikintu kigaragaza ubutabera bw'Imana uburyo nta muntu n'umwe Imana izarenganya. Niba utarumvise ukarinda upfa utumvise Yesu azakumvisha kuko afite ubushobozi bwo kumvisha n'abapfuye. Ni Yesu ufite ubwo bushobozi gusa. Niba utarumvise ariko niba warumvise ukinangira ibizabe bigarukiyeho niho hahandi mu Baheburayo 9:27 biranumvikana n'ibyo turi mu itorero rya Kristo iyo turi kumva urupfu tuba twumva ubugingo ni ukuvuga iyo uri mu itorero rya Kristo uri guhabwa ubugingo iyo rero utari kubwumva uba wumva urupfu pe icyo rero nta n'urundi rubanza w'ikindi wabaza kandi uri ahantu hazima urabyumva ahubwo umuntu waba ufite akarengane ni umuntu bitigeze uri muri urwo rupfu ariko utarigeze wumva yego urabona na Yesu yatanze urugero ku mutunzi na Lazaro. Umutunzi ari mu muriro ngo yashatse ko Lazaro ajya kubwiriza abavandimwe be yari asize niba ari 5 Aburahamu yamubwiye iki? Yaramubwiye ati ku isi hari Mose n'abahanuzi nibatumvira abo ngabo naho umuntu yaza avuye ikuzimu naho yaza avuye mu bapfu ntibamwumvira ariko Yesu yarazutse ariko ntabwo bamwumvira kandi hari abamwumviraga ataraza Yesu yarazutse ariko n'ubu bamwumvira
uzi ko ari byo yavugaga aganisha kuri Yesu kuko Yesu yagombaga gupfa akazuka aravuga ati nuko hano haba undi muntu ugari umumarayika urumva utizera n'utizera nyine naho waguteka ukamutekana n'amabuye ngira ngo amabuye yashya we akiravuga rega umurimo wo kwizera no mu isezerano rya kera wari uhari kuko iyo turebye dusanga abangaba b'intumwa n'abahanuzi nako bahanuzi twumva bo mu mategeko abangaba batsindishirijwe kubwo kwizera ubwo mu Baheburayo niho havuga intwari zo kwizera. Iyo dusomye intwari zo kwizera dusanga ba Dawidi barimo kayimuzi ba Dawidi ibyaha bakoze, dusanga ba Samusoni barimo, dusanga harimo mbese intwari zo kwizera nyinshi. Kandi abo ngabo iyo dusomye dusanga bataratsindishijwe n'amategeko, kuko amategeko nta muntu wigeze ayashobora, n'umwe wigeze abaho, nubwo bayahawe ariko ntibigeze bayashobora. Ubwo rero iyo hatabaho kwizera, abo ngabo tuvuga nabo baba bararimbutse, ariko n'ubundi umurimo wo kwizera n'icyo gihe wari uhari, nk'uko mwene data nyine yabivugaga. urakoze. hari icyo nibutse, ugiye kureba igihe Yesu ari ku musaraba n'abana n'abajura, Yesu aba arimo hagati, ijambo ryamubwira ngo ni muri umwana w'Imana koko igize natwe kukiza. Undi aramusura aramubwira ati uyu we bamuhoye ubusa, twebwe ibyo baduhoye ibyo badukoreye twari tubikwiriye. Yamubwiye ngo ntugira mu bwami uzayibuke. Yesu avuga ati mubwije ukuri ko iri joro uyu munsi turaba turi kumwe na Bwana. Urumva umwana w'ubugingo iteka ubugingo uhora ari ubwe. Umwana wo kurimbuka niyo wamubwira icyo. Niyo Yesu yabwiye ati Yesu ndaje ngukuye mu bitaro umuvanye Faisal ufite ibyuma birindwi mu mutwe, niyo yamukiza yasubira muri bya bindi. Wo kurimbuka n'ubu ari Yesu bizeye. Bana b'Imana ko ibintu biryoshye sigaho rero maze simwereze zamurira imbere y'Imana akarengane kazaba ibyo turabyizera tutaranabisesengura. Nta karengane nimba natwe abana b'abantu tubasha guca imanza, Imana yo ica imanza cyane kuturusha. Kandi n'ubundi Imana ngo ni nayo irondora imitima ikayimenya. Wenda ushobora kwibeshya kuri uwatubanjirije watera wenda ese runaka ko yakoze ibi, ariko Imana niyo irondora imitima kandi ntabwo yibeshya, kandi twizera ko Imana ikiranuka. Rero ibyo bintu turabyibaza, wabyibaza ariko nta mpamvu yo kubitindaho, kuko Imana iri responsable y'abantu batabashije kubimenya, ikamenya inabifite uburyo izabibacira, kandi nta karengane imbere y'Imana. urakoze cyane. Okay, noneho reka dusomere ijambo dusoza, sibyo? Hari ijambo mwene data Gustave yavuze rijyanye n'umurimo, mu mirimo myinshi Yesu yakoze harimo ikintu yavuze ukuri. Noneho avuze iri jambo nahereye ko numva ikindi kintu, burya wa mugani nitumenya ukuri, ukuri kuzatubatura, sibyo? Kandi uwabatuwe hari ikintu adashobora kwirengagiza, hari ukuntu adashobora kwiyumanganya. Iri jambo ryanjemo bari uzi ko wa mugani tumaze kubaturwa ari bwo bwa butumwa kwihana no kubabarirwa ibyaha bizabwirwa amahanga yose. Abazabibwira amahanga yose ni bande? Ni abamenye ukuri. Abamenye ukuri rero, abamenye ukuri ngo ntibashobora kwihangana
cyangwa se ngo biyumanganye. Kwiyumanganya ntibishoboka. Waramenye ukuri wapi? Ugera ahantu kabisa ukavuga uti wapi? Niba ari inkweto ziroreye muri buko mugani, umuntu wakundaga kuvuga haleluya cyane mu materaniro. Gihe kimwe hari abashyitsi, pastor aramwegera ngo atuva rero uyu munsi uceceke, niba ibintu byawe tikiza haleluya wihangane none, kandi niturangiza amateraniro utavuze haleluya ndakugurira inkweto. Kuko nta nkweto yagira muri ntabwo tarafite. Basa ati uyu munsi ndakugurira inkweto nutavuga haleluya. Ndati sawa kabisa pastor. Arihanganye umuvuga butumwa arabwirisha yajya kuvuga akibuka inkweto akifata titi birageze biramurenga. Haleluya naho inkweto zabura. Birarenze rumva aramenetse saduka mbese inkweto zirorera ariko haleluya kuri kuvumbura. Rumva rero umuntu wamenye ukuri, ndababwiza ukuri, ntashobora kwiyumanganya. Nibyo Yohana yavugaga ati uwo twiboneye twebwe tukamubona tukamwikoraho tukamwikoreraho tukamwiyumvira ubwacu gutya n'amatwi yacu tukamwumva. Uyu nguyu twabuzwa n'iki kuvuga ibyo? Nabo badufunga nabo bagira bati uribuka babafunga Yohana na Petero bavuga batari kumwebwe ntitwababujije kuvuga muri byose, ariko namwe prema nimukire mu gaciro tubumvire kurenza kumvira Imana. Uyu niwe watubwiye ko iyi nkuru uku kuri kukwiriye kubwirwa amahanga yose kugira ngo abantu bihane, noneho baba bari ibyaha. None duceceke twakwiyumanganya dute? Reka dusome iki cyanditswe kimwe hanyuma dushimire Imana dutahe. Mu rwandiko rwa mbere Paul yandikiye ab'Itesalonika, urwandiko rwa mbere turasoma igice cya gatatu. Urwandiko rwa mbere Paul yandikiye ab'Itesalonika igice cya gatatu, noneho duhere ku murongo wa mbere tugeze ku wa gatanu. Hari amagambo agira nuko rero tubonye ko tutagishoboye kwiyumanganya, twibwira ko ibyiza ari uko twasigara muri Atenayi twenyine. Nuko dutuma Timoteyo mwene data, umukozi w'Imana, wo kubwiriza ubutumwa bwiza bwa Kristo, ngo abe ari ubakomeza no kubahugura ku byo kwizera kwanyu, kugira ngo hatagira umuntu muri mwe unyeganyezwa n'aya makuba, kuko ubwanyu muzi yuko aricyo twashyiriweho. Ndetse ubwo twari kumwe namwe mbere twababwiraga yuko tugiye kubabazwa, kandi niko byabaye, namwe murabizi. Nicyo cyatumye batumaho, mbonye ko ntakibashije kwiyumanganya, kugira ngo menye ibyo kwizera kwanyu, yuko yenda umushukanyi yaba yarabashutse, natwe tukaba twarakoreye ubusa. Murumva aya magambo? Abantu bamenye ukuri. Abantu bamenye ukuri nubwo ngo bari bazi neza ibihe bigoye, ibihe by'imibabaro bibategereje, ariko ngo ntabwo byabashaga kwiyumanganya kutamenya amakuru y'abizera. Nubwo ubwabo baba baboshye cyangwa bafite impamvu zituma batabasha kubageraho, ngo bohereje Timoteyo, umubwiriza w'ubutumwa bwiza, agende ababwire, kandi abazanira amakuru, ababwire ibyo kwizera kw'abo bene data. Yumve niba imibabaro ba Paulo bahuye nayo itarabashije kubanyeganyeza. Ni nk'ukuntu mbese ubu ngubu bwadari Rulindo, ubu tuvugana ahangaha, bwadegeye mu itorero ryacu ry'Rulindo. Itorero ry'Rulindo rishobora kumva ko hano muri Kigali turi mu makuba, turi mu kaga, turi gutotezwa. Urumva?
noneho rikaba ryahagarika umutima, rigatangira gushidikanya ku butumwa tuvuga, bagatangira gushidikanya ku kwizera bizeye. Kavuga ati none se ibi ngibi ko bihereye hariya, ubu si twe bitahiye, si twe bigiye kugeraho. Rero nizo mpungenge Paulo yari afite. Avuga ati hano turi mu makuba, turi mu kaga, ariko kandi ntabwo twebwe bidutunguye, nyamara nabo twari twarabibabwiye yuko hari imibabaro nyine dutegereje. Ariko noneho reka dutume umuntu ajya gutata, twumve niba kwa kwizera koko bakiguhagazeho, naho bakumva inkuru zo kubabazwa kwacu n'ibibazo turi kunyuramo, twumve niba byibura bagihagaze mu kwizera nyako. Rumva iki ngiki ngo ntabwo Paulo yabashaga kwiyumanganya ngo yihanganire kutagikora. Yohereza umuntu ujya gukomeza bene data, kugira ngo hari batazaba baraciwe intege n'amakuba y'intumwa, noneho bakava mu byo kwizera. Rero natwe bene data, niba koko twaramenye, ntabwo ari ibintu byo gutozwa ngo urabona ngo none ngo dufate gahunda ngo bigende ukuntu. Uko bizagenda ngewe ntabwo mbuzi. Umunsi umuriro uzacanira nzayi muzamwumva. Buri wese ahangaha hari igihe kizagera akananirwa kwiyumanganya, kwa kuri yumvise akumva atakwihererana, akavuga ati wapi, ndarambiwe no guhora nza kumva, guhora nza gutega amatwi, kuko idini nicyo ryatumenyereje, ni ukuza gutamikwa, ni ukuza kugaburirwa. Noneho abantu bakaba ba n'ibindeba, bikaba byaba Venuste, ibyo ni ibyaba Venuste, ibyo ni ibyaba Bernard, nibo bagira iyo mihamagaro yo kugenda bavuga ubutumwa. Ariko ndababwiza ukuri, nimumenye ukuri kukababatura, ntabwo muziyumanganya. Kandi ubwo nibwo bubyutse dushaka, nibwo dusaba Imana, kugeza aho buri wese Imana imucaniramo uwo muriro. Noneho ibintu bijyanye no kwihana no kubabarirwa ibyaha bikabwirizwa abantu. Nibyo rero mwene data Gustave yavugaga. Turi kwamamariza abantu, tukababwira imbabazi twahawe imyaka 2000 ishize, kuko mu myaka 2000 ishize niho Imana yasinye, yabaje gucisha nk'umurongo ibyaha bya kamere ibiciraho iteka. Iravuga iti ibingibi kwanza bari noneho hano hasi sasa Imana irasinye, ivuga iti ibyaha byabo n'ubugome bwabo sinzabyibuka ukundi. Ikashe y'Imana amaraso y'umuriro. Mwari mwabona ikashe y'amaraso, niyo yasinye kuri urwo rwandiko. Ibyaha byabo n'ubugome bwabo sinzabyibuka ukundi. Uko ni ukuri kuzuye. Uko kwihana bavuga kandi kuri uko kwihana ntabwo ari ukwatura, ni changement de direction. Nukumva uko Imana yakemuye icyo kibazo, yego, ugahindura imyumvire, yego, ukimuka ukava mu myumvire ya muntu ukajya mu myumvire y'Imana. Amina. Nuguhindukira ukava mu byo wibwiraga. Za bindi wavugaga byose, ukabivamo. Naribwa n'umubu ngo bigende bite, umubu uzaguha agakiza, uretse kuzaguha malariya gusa, n'iki kindi umubu wakumarira, cyangwa iyo mbeho wiyicisha, cyangwa iyo nzara yawe yahindura iki?